llamó. Ya gasanara uguha. No, no, uguha, no, uguha. Mamá, ya se fue a mojar nada. Y manera de un paio. Ya uguha. Shabra Diyose, ya buhu mwigisha, wizina ry'Imana Data, na Mana, na Roho Mutagatifu. Amen. Gukurera. Nyagasana guhu mwigisha. Baho nanjye, uzi ko mutaha nka buru. Na guhu mwigisha, Imana Data, na Mana. Uzubira uko mba nka buri buyu ntibakunda kumvugisha kera se turakora mubyeyi w'Imana Bikira Mariya uduhayirwa ntabwo tuzi gusoma hepfo ikibishoboka nijya gusoma isengesho ryo gusabira abarwayi mana w'uruganga byose wowe uwiteka bakwemera turatakambira abantu bose barwaye kugira ngo bakire maze nibamara gukira bazaze kugushimira muri kiliziya yawe ibyo tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu nyagasani Yesu n'abarwayi bose mbashyize mu maboko yawe nyagasani Yesu abatwanga bose tubashyize mu maboko yawe n'indeshyi n'abapfakazi tubashyize mu maboko yawe waturekura n'abagize ibyago tubashyize mu maboko yawe n'abagenzi tubashyize mu maboko yawe kugira ngo nyagasani abaherekeze bageze mu rugo amahoro ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen uko koko koko urabona ko ubu tutabonye umugisha w'Imana twabonye umugisha niwo dukuri utakurusha gusenga ntakagukanga Imana gusenga ni byiza icyacu gusenga ni byiza bajye banabivuga tudasengera tudaye yego yego yaho